Reka nizere ko mumeze neza, nizere ko mukomeye cyane muri amahoro, natwe turakomeye turashima nyagasani. Utameze neza ihangane n'ubuzima n'ikisimera ntago twamena neza twese. Nikisi twayisanze nyine sinzi ko ari cyo twayihinduraho kugira ngo tubeho mu buzima buringaniye cyangwa se tunganye ubuzima, ahubwo icyo dukora nuko impirimbanye ku buzima kugira ngo turebe ko ari cyo twahindura gishoboka. Iyo nanone urwaye utabihindura usaba inema yo kwihangana kugira ngo washe kumira neza mu burwayi bwawe. Ibindi rero Imana ikaduhana umugisha. Pastor muraho neza. Turashima Imana. Turashima Imana. Tumeze neza cyane nta kibazo. Imana ishimwe. Amen. Amen. Turabakiriye kuri Baraka TV nizere ko atari ubwa mbere. Nubwo ari ubwa mbere muhageze ariko mwe musanzwe muyizi. Twari dusanzwe tuyizi, turabakurikirana aho turi hariya muri South Sudan, turabakurikirana cyane kandi tunejejwe nuko mutwakire kuri Baraka TV. Turababonye n'amaso ku maso, twajyaga tubareba ku ma social media. None ubu ngubu turi kumwe physical, rwose Imana ihabwe icyubahiro. Ishimwe cyane, natwe twishimiye kuganira namwe. Rero mu mazina yanjye nitwa Pastor Paul Nsengimana. Nkaba nkorera umurimo w'Imana mu gihugu cya South Sudan cyangwa muri Sudani y'Epfo. Nkaba ndi umupasiteri. Rero ikindi ndi umunyarwanda, mvuka mu gihugu cy'u Rwanda hano mu ntara y'Iburasirazuba mu karere k'Ubugesera mu murenge wa Mayange. Niho iwacu, nkaba ndi hano mu gihugu cy'u Rwanda rero mu buryo bwo kuba naraje gusura umuryango, ariko kandi ndimo no kuvuga imirimo myiza y'Imana cyangwa se ndimo no kuvuga n'ubutumwa bwiza. Imana iduhana umugisha. Koze cyane, Imana iduhana umugisha. Uri umugabo urubatse? Ndi umugabo ndubatse, ndi umugabo w'umugore umwe nyine nk'uko bisanzwe bikwiriye abashumba. Hari abagira benshi, ntabwo wabonye ba Claude ko bakoze divorce, se ntibazashaka abandi? Hari abagira benshi twagiye tubabona ari ba Pastor Claude, ba Pastor Mutesi. Hari n'abandi bavuga butuma numvishe ngo niba ari ba Mama Gihozo, niba ari bande gutyo. Ibyo twagiye twumva ba Vanessa, niba ari ba Mama Vanessa gutyo, n'abandi twagiye twumva bagiye bagira amateka atari meza. Ariko ubundi babikwiye ko umushumba agomba kuba umugabo w'umugore umwe, akaba umugore w'umugabo umwe. None hari igihe nyine biba ngombwa ntibikunde. Iyo bidakunze, kuko iyo turimo gufata amasezerano, ni ukuvuga ngo dusezeranya tuvuga ngo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse. Ni ukuvuga ngo iyo bitabaye urupfu cyangwa Yesu agarutse, bikaba bibaye mu zindi nzira, niba wenda kuko hari amategeko ashinzwe kubireba. Ni ukuvuga ngo niba wenda umugore yafari ibyaha ashobora gufatirwamo bigaragara nk'ubusambanyi n'ibindi, cyangwa se umugabo, ku buryo ibyo ngibyo bishobora gutuma divorce rwose nta kibazo, icyo gihe wemere ko warongora undi mugore, biremewe cyane. Kibazo mwabigiraho ariko biterwa amenya n'amahame y'idini da? Oya, ntabwo ari amahame y'idini, ahubwo ni amahame y'itorero, ni amahame y'Imana. Ni amahame y'Imana uko Bibiliya twemera itubwira, ni amahame yayo. Rero nk'ubu hari umupasiteri umwe hari mu gihugu cya Uganda, yitwa Pastor Bugingo, ngira ngo wenda mujya mumwumva. Yagize gutyo umugore bahura n'ikibazo cy'indwara cy'imyaka myinshi, arangije kandi yari umugore w'isezerano kandi ubwo ari umushumba, arangije aramusenda azana undi mugore. Uyu munsi kandi birimo kuvuga yuko ashobora kuba ashaka no kuzana n'uwa gatatu. Uyu munsi arimo kwitwa Shane. Uvuga ngo iyo uzanye abagore benshi, kubera ko mu idini ya Isilamu ho biremewe kuba wazana abagore ushaka, biremewe bitewe n'ukuntu idini cyangwa se wenda na Korowani ya ibivuga. Ariko rero ubwo ngo pasiteri uyu munsi bamwita Shehe. Kuko se noneho birakubabaza iyo ubikoze nk'umuntu nkawe tukwita impirimbanyi mu ivugabutumwa, bishobora kukubabaza cyangwa ushobora kubyita ibyago umuntu yikururiye, bishobora kuvuga ko umushumba bitagakwiye, ubifatamo ubuhe buryo we? Ntabwo ku mushumba bikwiriye, umushumba uyoboye intama z'Imana, kuko ntabwo ushobora kubwira abandi yuko ugomba kubana n'umugore wa karamata kandi nawe byakunaniye. Ntabwo bishoboka, ntabwo bivamo. Ntabwo byavamo. Ntabwo byavamo. Ntabwo bishoboka. Nta kuntu ushobora kujya, ni nko kuvuga ngo urimo gushakira abantu amahoro nawe ntayo ufite. Ntabwo burya bikunda. Ntushobora gushakira abantu amahoro nawe wayabuze. Ntabwo bivamo, ntabwo bikunda. Reka dutangire ikiganiro n'isengesho, Satani ataza kuturiganya. Ubundi rero dukomeze n'ibindi.
turagushimye data twese uri mu ijuru turagushimye murengeze ubuzima n'ubukingo bwacu tugushimye ko uri umwami mwiza witeka imana nyiringabo tugushimye ko aturinde mu mpande zitandukanye witeka data gitari gikomangoma mwami twa tukiro tujyume ku mukaba zima mwami ndagushimye nyiringa imana ishobora byose mwami ko warinze abakozi cyangwa sebene yibaraka TV witeka data nyiringa imana ishobora byose tukaba duhuye ari bazima mwami imana nyiringa twajyaga tubabona ku ma social media ariko uyu munsi data nyiringa turabona nyamaso kuyane rero twemere data nyiringa muri kishikanda tujye kuganira imbaraga zawe n'amavuta mw'igihugu cyo mwijuru data nyiringa imana bitube huwe wa Israel reka ikishikiganiro abantu baza kucyumva kize kubagira umumaro kandi kigira ahantu kibakura kigira n'ahandi hantu kibatereka seze nize mu zina rya Yesu umunyaraze twambwe tukabamburwa amen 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 Ni South Sudan umurimo w'Imana uragenda amasasu ntagababuza gusenga. Muri South Sudan umurimo w'Imana uragenda nta kibazo. Amasasu aho ngaho mu ntara zo muri South Sudan ni usanga nyina hakirimo amasasu ariko tubakorera mu murimo w'Imana. Aho ngaho ni aho Juba ndetse ambonero kubabibutsa itorero ryacu. Itorero ryacu ryitwa Gare de Pentecost International Ministries dukora hagati mu rwa mukuru nta kibazo aho bimeze neza. Nta kibazo turashima Imana. Abanyarwanda bahabaye no mubare munini cyangwa okay abanyarwanda bahabaye ntago ari benshi cyane ni bake bararinganiye ntago ari umubare munini burya abanyarwanda sinzi impamvu nanabonera kubibabwira abanyarwanda basa n'abatinya ibintu byo kujya mu bihugu sinzi impamvu keretse wenda nkafanga mu bihugu biduhana imipaka niho abanyarwanda bakunda kujya ariko sinzi impamvu mutinya gutembera mujye mutembera muzajya n'umujyana mumenya byinshi cyane cyane no mu byo tugenda tuganira uraza kugenda wumva wenda imico y'amahanga ukuntu agiye itandukanye ari no mu buryo bw'idini n'itorero uraza kugenda nabyo byumva urakomeza kudukurikirana kugeza turangije iyi video yacu cyangwa iki kiganiro cyacu yarukomojeho uti bigiye bitandukanye wasanga twe byo twita ibyaha cyangwa se amahame amadina dushyira mu mwebwe hari ya ntanzitizi kwambara mini amaherena imisatsi mwebwe wasanga hari ya bararenze ibyo ngibyo reka nkivugeho nkuko nari mbibabwiye nk'ikigendanye na nibintu by'imisatsi ibintu by'amamini usanga hari ibihugu geramo ugasanga mbese kuri bo si cyaha ariko impamvu bitabera cyane no kuvanga muri doctrine z'itoro ryabo n'ubwo ngo ntabirimo sibyo n'ubwo ngo ntabirimo kuko iki cya ikingi kibiti cyaho bundi cyo gusuka imisatsi nta hantu bibiri bundi vuga ko gusuka imisatsi ari cyaha ahantu hamwe Paul arimo hari itoro yari arimo akora ngira ngo ni abikorinto ni mu itoro ry'ikorinto yababwiye ikintu kimwe bitewe n'ukuntu hari ukuntu abadamu bari bifashe nabi icyo gihe bitwara ukundi kuntu basuzugura abagabo babo bagahugira mu gusuka imisatsi ariko kazi babamo basuka imisatsi mbese aribyo biberamo badatekera abagabo babo ngo barye noneho Pahuru raza kuza kubabwira arababwira ati ntabwo abadamu bemere kugira icyo ijambo bavugira imbere y'iteraniro icyo kimwe cy'ikintu cyo bemere nuko yatashye ageze mu rugo agenda akabaza umugabo we ariko mu itorero ntacyo bemere kuvuga ahita navuga yuko n'umugore atemere gusuka imisatsi ari nabwo yavuga ngo n'umugabo ntago yemere gutereka imisatsi ariko yaravuze ngo uyu ni amahame y'itorero ntago ari amahame yagiye aha buri itorero cyangwa se buri dini oya ayo ni amahame y'itorero kimwe n'uko ibihugu bitandukanye uzagenda n'ugera Tanzania uzasanga imisatsi rwose bayisuka ikagwa hasi ndetse n'umuntu ari umushumba akazi mbivuge gutyo rwose imisatsi igera hasi nta cyaha kuko nta tegeko rigaragara nk'aho uri mushinda icyo cyaha ibyo ngibyo byose biterwa n'amadini ukuntu yubatse hari igihe nabyo bizamo n'umuco w'igihugu nabyo hari igihe bijya bibaho abanyarwanda babarira muri Sudani umutekano wabo nta kibazo gukora biragenda nk'ibisanzwe nk'uko biri mu muco wacu mu gukora nyine twiteza imbere twishakamo n'ibisubizo hari namwe nta kibazo abakristo baganye inzira yo gukora icyo muri South Sudan icyo cy'abaturage bo muri South Sudan bo ni ibindi n'abanebwe ni inyanda ntabwo bakora ntabwo abaturage bo muri South Sudan bakora kandi tujya twumva kenshi mu Rwanda barimo bashishikariza abantu gukora kandi ugasanga koko birakwiriye ndetse ugasanga leta irimo irajyana abantu heza kugira abantu batishwa n'inzara ntibakora ntibazi gucuruza ntibahinga mbese ntacyo icyakora wenda hari aborora iyo ngiyo nyine mu mashyamba aho ngaho ariko usanga ahantu hose ni ishyamba ugashaka niba n'umuntu agira isambu cyangwa atayigira bikagucanga kuko ariko ni igihugu kirimo ubutaka bunini ntabwo bavuga ko umuntu atagira isambu ntabwo bahinga ntibahinga n'ubuvuga ngo batungwa n'igihugu cya Uganda batungwa mbese n'ubuvuga ngo n'ibintu biva mu bindi bihugu n'abanebwe mbese muri rusange
Eh nabanebwe. Nse mwagezeyo nko dukunda kubikora tugeze nahandi wiranga ikizakubwira hano mu Rwanda ari ahita hajya iteramire byihuse. Mwebwe mwagezeyo muhindura ibintu cyangwa namwe mwagannye nzira nyine y'ubunebwe. Ntago twagannye nzira y'ubunebwe ariko burya ari umuntu wigeze kuvuga aravuga ati banze umbwire abantu mugendera nkubwire uwuriwe. Twageze mu gihugu cya South Sudan tugenda dutangira gukora imiganda nkuko ubona hano mu Rwanda haba imiganda abantu bagakora isuku bakagenda batunganya ahantu hirya no hino ukagenda usanga mbese ukagenda usanga barimo kugenda batunganya hirya no hino bahakora amasuku kuko ari n'igihugu kiba kirimo umwanda cyane birenze ahubwo rwose nagira ngo mbabwire rwose abantu rwose bari hano mu Rwanda rwose muri amahoro mumeze neza ahandi usanga ari ibintu by'ibisashi ibintu by'ibicupa ibintu by'ibintu binuka hanyuma rero nuvuga ngo twageze dutangira gukora imiganda ariko biza kurangira abo turimo gukorera basa n'abagaragara nkaho dusa n'abarimo gukorera inyuma ya zero bigaragara basatangira no gusa no kujya babikwepa n'abayobozi babo batangira kugenda babikwepa hanyuma birangira ubwo natwe nyine umuntu yirwana hagakora akabasha gukora iwe cyakora cyo kimwe nk'umunyarwanda hari nyine wa urahamenya nyine ko ari umunyarwanda uhari kukusanga usanga hasa neza hameze neza haba hasa neza hameze neza no ku matorero yacu ubusanga hameze neza hafite isuku atandukanye na ubusanga hatandukanye na no kunsengero z'abasudani n'ingo zabo ubusanga zitandukanye n'ingo z'abanyarwanda ahantu bari ubusanga abanyarwanda hari ukuntu biyubaha bagira isuku nimubizi se biyubaha bakagira n'isuku abanyarwanda bariyubaha abanyarwanda bariyubaha ngira ngo ni ibintu muzi kandi abanyarwanda baranakundwa hariya kuko abanyarwanda n'abantu batagira ibintu by'amanyanga nyanga ibyo abaganda bita ibyo abaganda bita ubuyayi cyangwa se ubujyangire abanyarwanda n'ibintu batagaragaramo ntago bajya bagaragara mu bintu by'amanyanga n'abantu abanyarwanda biyubaha umunyarwanda uko ameze kose agerageza kwiyubaha nk'umunyarwanda cyane rwose ejo ni na kubonanye na Pastor Claude urukuvanga umwambitsi impeta wayikuye ko nabuze nabonye bavuga bati umuntu w'umugabo yamuri impeta akayandika mugenzi we gute rero ntekereza ko kiriya kintu cyabaye ntekereza ko nta muntu wagakwiye kukibazaho byinshi nibyo nayikuye mu rutoki rwanjye ndayimwambika ariko nari ndimo kumwaturiraho nk'umushumba nari ndimo kumwaturiraho cyane cyane ko nari naje muzaniye ubutumwa bw'uko mfite umukobwa cyangwa se namuboneye umufiance noneho kubera yuko Claude twatangiye numva atabyemera avuga ati jyewe buriya nishakira umunyamerika nishakira umunyaburayi noneho icyo nakoze njyewe namwaturiyeho namwaturiye gukora ubukwe muri uyu mwaka ndangije mfata impeta yanjye nyikuramo nyidayimwambika mwaturiye gukora ubukwe cyane cyane ko nta muntu w'umushumba wo kuba atagira umugore kuko niba warigeze umugore afite abana bakuru ntabwo umuntu wigeze umugore wahamya neza yuko ashobora no kumara imyaka cumi n'ingahe atabonana n'umugore urumva jyewe hari ukuntu yambwiye ati rero wa mbere nka musamariya akazi ahari wenda ati ndumva warabaye umunyempuhwe nyinshi kuri wowe ariko ndavuga nti ndi umukozi w'imana mbonye utagira umugore ukaba nturi ingaragu warashatse numvishe bimbabaje rero bituma njyewe ngomba guhita nza nkaza nkuzana umufiance arambaza ati ese ari hehe ndamubwira niwe cya mbere cyo cyari ukubanza kumwemera ariko bitangira numva asa n'utamwemera biza kuza kurangira avuga ati rero ati nta kibazo ati wamuzana ku kijyananye n'impeta nabikoze nk'umushumba mbese n'ubuhanuzi ndimo kumwatura yuko agomba kurongora muri uyu mwaka kandi nongere mbivuge nangaha kuri Baraka TV agomba kurongora Pastor Claude agomba kurongora mu izina rya Yesu akaba pastor wuzuye ubundi ibi bintu byo kuba abasore baba abapasiteri abakobwa bakaba pasiteri ni ibintu bisa naho birimo kuza ubungubu ubundi kuko ubundi Bibiliya ivuga yuko kugira ngo ube pastor cyangwa se umwepesikopi bivuze iravuga ngo ugomba kuba ushoboye kuba uyoboye ukubasha kubanza kuyobora urugo rwawe warangiza ukabona kuyobora itorero ry'Imana sibyo nuvuga ngo urwo rugo rero udafite ntabwo uzajya kuyobora itorero n'urugo ntabwo ufite ntibishoboka ibintu by'abasore byo guhimika abapasiteri bakaba basore ibindi ni ibintu tubonye ubungubu ni ibintu bitari bisanzwe n'abakobwa bakaba abapasiteri ni ibintu biba bidasanzwe kuko kugira ngo umusore cyangwa umukobwa abashe kuyobora abantu harimo abakobwa beza harimo abagore beza urusanga kuko abagira ahantu benshi bahurira babasengera bagira gute ubusanga kenshi bishobora kubacumuza nayo mpamvu cyane cyane nagize ishyaka n'umwete nkumva yuko Pastor Claude akwiye kurongora reka nkivugeho
Pastor Korode twamaze kugera inyuma ya kamera aravuga atari ko rera ati nkoreyeho kabisa atubuni ngewe ati nishakira abantu babo mu bihugu by'Iburayi no muri Amerika no muri Aziya ati mbese abantu nkabo ngabo ni mashaka ati nchaka cyambere umuntu ngurira imodoka nchaka umuntu nchaka mbese umuntu yaravuze ngo umwinjiza mu masezerano ye n'Imana ni ko yavuze ariko nari nagerageje kumubwira ndamubwira nti nungo na gushakiye nawe nta kibazo ibyo ngibyo ntago yabibura ariko tugeze inyuma ya kamera we yarambwiye ati rwose buriya ati ntago ndimo mbyumva neza ntago ndimo mbyumva neza kuko ni foto narayigize narayimuhaye ngira ngo abantu bakurikiye benda kuri Big Town TV ngira ngo hari foto mwabonyeho iriho y'umukobwa ariho rwose nuwo ngo namuhaye kuko ifoto yarayibonye ariko arambwira ati nubwo ifoto ugira ndi mwini mwiza ndamubona ariko ndabona sa n'utageza n'utasoza inzozi zanje sinzi inzozi zizasorera mu mugore urumva naramubajije ndabwaza se ko Pastor Korode bivuze ngo nta rukundo ufite rero nta rukundo ufite ahubwo icyo wishakira n'amafaranga naramubwiye mbese naramubwiye mu giswe ndamubwira nti ni mapenzi ndiyo ya kwanza hanyuma arangije abaza bagite aramubaza ngo bagite ngo mapenzi ni nini bwana mapenzi bila pesa ni nini nubwo ngo Pastor Korode we icyo naba wenda nabaza kukumva ya yishakira mbese umuntu ufite umunyu yavuze ko ashaka umuntu ufite umunyu umuntu ufite ku kanote niwe Pastor Korode yishakira ubwo bivuze ngo ntago ari urukundo rwo kugira rwo kubaka cyane ahubwo arimo arashaka akanote arimo arashaka ku kanote ugaba gafite bagire wenda ubwo bizakunda ni namara kubona akanote ubwo bizakunda yaranambaje arambaza ati ese umungu wabonye ntazi gutereta kugira ngo ngirire impuhwe ube wakumva ko wanzanira umugore ndavuga nti gutereta byarakunaniye ikigaragara byarakunaniye gutereta Pastor Korode byarakunaniye yuza kuza kubishobora ntabwo biba bigeze imyaka ntabwo bigeze imyaka utararongora niyo mpamvu ndakugira ni muwe nyinshi cyane mbona yuko harimo utuntu tw'utubazo kandi ugomba kugira umugore ugomba kugira umufasha we divorce kubayeho wabigenze ute divorce mbayeho kuko nanjye ndi umuntu birashoboka rwose ariko byaterwa n'inzira byanyuzemo kuko nuvuga ngo ari divorce iramutse ibaye ikaba nkaho ari ngewe iturutse ku ruhande rwanjye nuvuga ngo ubwo nakuvuga ngo natanga inshingano z'itorero nuvuga ngo natanga inshingano z'itorero uretse ko ariko nko kuri Pastor Korode n'ubundi ntatorera afite n'ubundi byumvikana ko ntatorera afite byumvikana ko ntatorera afite kuri we nta kibazo cyane ariko numva ko amaze kuba ku rugo yagaruka mu murongo akaba yagira ndetse akaboneka n'abaterankunga bakamufasha no kubaka itorero sibyo Pastor Korode bakamufasha no kubaka itorero ariko akabanza kubaka itorero ryo mu rugo rwe ba Pastor Mutesi nka Pastor Mutesi biravugwa yuko ashobora kuba agiye gushaka umugabo wa gatatu niba ntarabyumvise nabi ko nagiye nkomeza gukurikirana ntuza social media zo mu Rwanda cyane biravugwa ko agiye gushaka umugore wa gatatu ntekereza yuko iyo umuntu ari umushumba akaba agiye kwinjira mu rugo rwa gatatu ntekereza ko abafitemo n'ihungabana kuko uko wahuye n'umugabo wa mbere mu kabana ugahura n'uwa kabiri mu kabana uwa kabiri wavuga ko bana banye no mu buryo bw'ibanga ariko se mushumba nawe ugiye wubakurwa mu ibanga ntibubwo bukwe ntibutahwe abakristo bawe nabo niba bataratashye ubwo bukwe abashumba bagenzi ba bantu bakwemera bawe uvuga ijambo ry'Imana bakaba bataratashye ubwo bukwe ukagira ubukwe bwa kabiri mu ibanga ubwa mbere bwo bwabaye ku mugaragaro ko numva hari abantu bamuzi cyane babizi ko hari umugabo bari kumwe ndetse wari umusirikare bari barashakanye mbere rero bafitanye bari abantu none urwo rwo rwa kabiri rw'ibanga bagize narwo rukaba rusa naho rudahari ukaba ugiye gufata urwa gatatu ntekereza yuko wabwira abantu ibintu byiza ariko burya ibintu bitakurimo ubundi bwa mbere abantu babanza kureba imbuto wera babanza kureba imbuto wera ntabwo abantu bihutira kureba ndetse nanabikubwira wunyumva ntabwo ukwiye kwihutira kureba ibyo umuntu avuga ahubwo ugomba kubanza kureba imbuto yera n'imbuto ki kuko birashoboka ko umuntu niba akubwira ibintu adakurikiza bishatse kuvuga ngo icyo bintu akubwira sibyo ibyo binakubwira si byo kubera ko niba atabikurikiza ntago ari byo nkuko tujya twumva nko muri bihugu bya India cyangwa China hari imiti bakora badashobora kuvuza abantu babo twebwe bakayitwoherereza twebwe abanyafurika ariko bo mu gihugu kiwa bidakora ni nkuko nguko rero ni nko gukora umuti ukawohereza umuntu kandi wowe udashobora kunywa ngo ukuvure ntabwo mera ko umuntu ashobora kugira intege nke mu kintu hari bitavuze yuko nose wagize intege nke mu kintu bivuze ko utakigishaho wagize intege nke mu kintu se waki ubundi kigishaho gute burya urimo kukigishaho ntabwo ari imbaraga z'umwuka bari ziba zirimo kugusunika ahubwo urimo gusunikwa n'amarangamutima ariko ntabwo ari imbaraga z'umwuka wera nk'uko dusanzwe twemera Imana Data n'Umwana n'umwuka wera ntabwo ari imbaraga z'umwuka wera zirimo kugusunika ngo wigishe kuri cya kintu gusa ko ushobora kuba uri umutekinisiye rekana nakivuga hari abatekinisiye
umuntu akaba z'ibintu byose mu mutwe akaba arabifashe mu mutwe ari umutekinisi ariko atayoborwa n'umwuka wera ku bantu bangurikiye abakozi b'Imana n'abandi bazi iby'umwuka wera bankurikire neza cyane umuntu ashobora kuba ari umutekinisi cyangwa se afite ibintu yize ariko atayoborwa n'umwuka w'Imana adasunikwa n'umwuka wera w'Imana eh akabasunikwa n'amaranga mutima cyangwa se agasunikwa n'imbaraga z'uko yabyize eh na pasta mutesi niko mbibona niko mbibona kuko akunda kugiramo ibiganiro byo guhugura ingo z'abantu zasenyutse cyangwa zigiye gusenyuka ariko ugasanga niba nawe zisenyuzi abyiri zimaze gusenyuka ukabugiye kwinjira mu rwa gatatu niba nawe warafashe urugo ukinjira mu rugo nta masezerano ntekereza yuko aka kanya utajyaho ngo ukomeze gufata inyigisho ubwira abantu ngo ingo ngo kubaka gutya na gutya na gutya kuko ntekereza ko abagabo babiri bose pastor ntago bose bakubereye babi kandi buryo ingo zose zubatse ntago ari uko aba ntago ari kuba babanye uko babyumva bose nta nubwo baba babihurizaho kuko cyane cyambere cyo umugore n'umugabo ni abantu bava ku babyeyi batandukanye indwa ngo rwose kugira ngo bagire n'imicihure ntago byora uretse kugenda babransinga niko abantu bubaka urugo iyo hari ibyo rawana nayo kwihanganira nk'uko umunyamakuru abimbajije ngo bikitwa intege nkeya izo ntege nke zawe muri izo ntege nke zawe banza wishakemo imbaraga numara kwishakamo imbaraga hanyuma utangira ukomeze ukora umurimo numva ariyo nama nagira pastor Mutesi nzi neza ko kuba umuntu yagerageza ibintu bikanga bibaho kandi nzi ko ibyo watsindweho kubitanga misomo nta kibazo kirimo ngewe aho watsindiwe kugira ngo utange misomo ikibazo kirimo bwa mbere aburimo guhisomo barakuzi sibyo nubango niba urimo kubwira abantu yuko kwiba ari icyaha kadufatire kwiba kandi bakaba bakuzi kukiba nejo hashize hari ahantu bagufatiye wiba ntekereza ko abo bantu uraza kubwira ko kwiba ari icyaha ahubwo baragufata nk'umunyamitwe bahita bagufata nk'umunyamitwe bahita bagufata nk'umunyamitwe rwose wabwira abantu ko kwiba ari icyaha kandi nawe byarakunaniye nawe uri umujura ntibishoboka oya ntabwo ushobora gukura umuntu ikintu nawe cyarakunaniye kukiva ubuse nzaza nkubwire ngo kunywa inzoga ni icyaha kandi nanjye duhura nyinywa cyangwa twikiranye nyinywa nzahita nkubwira ngo kunywa inzoga ni icyaha ngo reka inzoga kandi nanjye nitwikiranye nyinywa kuba waba ufite cyangwa se waba ufite iyo kanda yo kwinywa reka mbyitenyo ariko uzikari icyaha ntiwabwira abantu ngo kunywa inzoga ni icyaha ndetse ukanababwira uti nge ndayinywa ariko yangejeje ahantu habi nubwo nagerageje ngashaka imbaraga kuyireka bikanga ariko inzoga si ikintu ukabwira abantu utyo oya ntibishoboka utarimo kubabwira uti nanjye hari ukuntu nagenze muri izi nzira mbasha kubona imbaraga zituma nyireka ibyindi waba uvuga ngo urimo kubabwira ko ari mbi kandi ukisomaho waba urimo kuba none si imbaraga waba urimo kubahazi bafasha kugira ngo babashe kugira inzira waba urimo kubereka niye wanyuzemo nawe utarayivaho warayivuye cyo kurubereka n'inzira ukabwira uti koko nanjye byagenze gutya na gutya bica muri izi nzira nanjye inzoga naje kuyireka namwe munyure muri izi nzira kandi bizakunda icyo gihe rero nawe mugiye mukihurira kuri iryo cupa ntago bishoboka ko ushobora kubabwira imbaraga zisho nta mbaraga ufite zo kubabwira ukuntu bashobora kureka inzoga ntazo ufite oya ntazo nicyo bisobanuye Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo impumyi ntabwo ishobora kuranda tindi ntabwo impumyi ishobora kuranda tindi ntibishoboka ntabwo umusambanyi ashobora gukura undi mu busambanyi ntibishoboka ahubwo icyakora we nuko ahubwo amufasha gusambana bakagira bagatera imbere muri ubwo busambanyi ariko ntabwo ushobora kubwira umuntu ntabwo ushobora nta mpumyi umuntu wumye ntashobora kuranda tundi ntabwo umupagani ashobora kujyana umuntu mu gakiza ntibishoboka bishoboka guteze nawe uri umupagani ushobora kubwira umuntu gukizwa gute niba waranabibayemo bikakunanira ntabwo ushobora kubijyanamo umuntu kandi nawe byarakunaniye ahubwo icyo ukora urababwira uti biriya bintu burya nta n'icyo bimaze nanjye nabibayemo naje gusanga nta nyungu icyo ni kuko iyo nyigisho wari uyifite rwose ijana ku ijana kuko wabibayemo nyine birakunanira ntabwo uza kuza kubwira abandi ko ari byiza kandi byarakunaniye ntibishoboka nta muntu ushobora kuba yaratsindiwe ahantu ngo abwire yarahatsindiwe kandi akaba akihatsindirwa ngo abashe kubwira abantu ngo iki ngiki ngo byanze bikunze ni kibi kandi akikirimo nawe nubwo ngo urugamba utaratsinda ntabwo ushobora kujya hariya ngo wirate urugamba utaratsinda ngo uvuge ngo naranesheje kandi utaraneje ntibishoboka kandi hari ibintu abantu njya mbabwira ntabwo kuba uri ufite ntuza title runaka kuba waba uri pastor uri bishop uri apostle cyangwa se uri prophet nk'uko uyu munsi numvisha abantu bigize ba prophet cyane abantu bose ni ba prophet uyu munsi nibyo barimo kurisha bagenda babeshya abantu ntekereza yuko nta hantu bihurira no kuba umuntu yakubwira yuko akijijwe impano n'agakiza ni ibintu burya bibiri bitandukanye bidasa umuntu ashobora kuba rwose ari umukozi w'Imana
pe azwi ko ari umukozi w'Imana ariko afite iyo mpano ariko nta gakiza akamubamo afite impano ariko nta gakiza akamurimo nakemera impano n'agakiza biratandukanye ni ibintu bibiri bitandukanye ni ibintu bibiri bidasa impano n'agakiza ntaho bihurira ntaho bihurira uko twahemeranya rwose nta hantu bihurira none sa handi ho navuze ntago tuhemeranya se kandi bavuze nemeranye ko nemeranye ko ngaho gusa ko impano n'agakiza bitandukanye ibintu byose twavuze ntago tubyemeranyaho oya ntago ari cyo muvuze mushumo munyumvise nabe gusa ko ibyo twavuze byose n'umundi bisari bikubiye muri iryo jambo kuko hari ahantu twatangiriye naho tugeze aka kanya ntekereza ko bisa n'ibikubiye muri iryo jambo mu buryo bwisobanutse cyane impano n'agakiza n'ibintu bibiri bitandukanye ya namwe mu gusenga n'umuco n'ico y'abakristo harayihuriye n'abanyarwanda imico y'abakristo baho niyo mu Rwanda araho bihurira imico y'abakristo bahariya n'imico y'abakristo mu Rwanda araho bihurira hari muri South Sudan rwose araho bihurira kuko mu buryo bwo kwambara umuntu akikwiza nk'umumama cyangwa se umukobwa ugenda usanga bisa n'ibihura nubwo bitabujije yuko nyine abantu bambara ubusa baba bahari cyangwa se uyu munsi kuba murabizi ko hari amatero n'amadini atajya abwira abantu ngo bacyahe bagire bagerageze kwambara bikwize ari nabyo usiga usanga asaba umugabo n'umugore barimo baragenda n'umugabo umugore w'umugabo yambaye ubusa iruhande rwe bagendana batemberana nta kibazo naho si ukuvuga ko abantu batariyo bariyo ariko kiriya gihugu ni igihugu cyahoze gifite umuco wo kwambara bakikwiza kuko bari bafite imico yanuza ya gisilamu nubwo batari abasilamu ariko bayoborwaga n'ubutegetsi bwa gisilamu nubwo ngo bagendaga kuri sheria bambaraga neza rwose rero abanyamahanga bagiye bahagerera bamwe bagiye bava mu bihugu bya Uganda ngira ngo muzi imico ya Uganda kwambara ubusa aho bigeze naho ngira ngo bafite n'ababyina bambaye ubusa buriburi bagiye bagenda babahindura bamwe na bamwe ugenda usanga nyine ariko ntago ari ibintu byemewe cyane n'amadini yaho gusa naho nyine hari amadini nyine yagiye abaho uyu munsi adacyaha adacyabitewe n'inyungu zabo n'indamu bafite cyangwa se nibyo bashaka bagambiriye kugeraho bumva barebye kunda zabo no ku butunzi bwabo bageze aho babyina bambaye ubusa buriburi bakicejeje aho ni muri Uganda aho rwose ngo hari ukuntu bajya babyina bakabyina bambaye ubusa neza gusa ko mu Rwanda reka guverinoma y'u Rwanda yubahwe mu Rwanda ntekereza ko ibyo bintu bitaraba nta nubwo ndabyumva ani yubahwe cyane bizanahaba wewe nago bizahaba ntekereza ko bitazanahaba keretse niba bizaba mu myaka ya kera ariko uyu munsi turebye ukuntu aho u Rwanda rugeze ntekereza ko ibyo bintu bitazanahaba Imana izabiturinde rwose ntibizatubeho Imana izabiturinde mu izina ry'umwami wacu Yesu amen ubwo igihugu kimaze gutakaza umuco abaturage bamaze gutakaza umuco burya igihugu kiba cyamaze tayari kiba cyarangiye Nyebwe ahangaha keze nanone nabavuga butumwa ngo babagore ngo bura ntago babashobotse namwara niko bimeze abavuga butumwa babagore hari ikintu uriya muvuga butumwa yigeze kukivuga naracyumvishe nageze kucyumva gitambukaho kuma YouTube channels yanyu nigeze kucyumva gitambukaho akenshi uragenda usanga ni ibintu tutahita dufata akakanya ngo tubigire iby'abavuga butumwa abagore bose kimwe nuko abagore haraho sibyo ntabwo rero byatungurana yuko yaba ingara n'umuvuga butumwa nkuko nababwiye yuko impano n'agakiza bitandukana ashobora kuba afite iyo mpano rwose yo kuvuga ubutumwa ariko ari n'ingare birashoboka akaba avuga ubutumwa ariko ari n'ingare ariko ntabwo nahita mbifata ngo mbikurure hamwe ngo mvuge ngo abavuga butumwa bose cyangwa se abashumba bose b'abagore ngo mpite mvuga yuko bose ari ingare ntabwo icyo kintu ngende nshobora kucyubakaho oya mwebwe ntago bikiri zabana ari ibintu babonye mu Rwanda biri gutrendinga bihari birahari hari abageni hari uwitwa Boaze na Beris niba ntibeshye ndumva aribo bashakanye muri iki cyumuro cyashize ni ndumva niyo nkuri hari bagize ikibazo mu bukwe bwabo bagize ikibazo ababyeyi babo bo ari ku musore ari ku mukobwa bagize ikibazo mu rukundo rwabo bakundanye bakundana ababyeyi batiyumva mu rukundo rwabo cyangwa se batemera umukwe cyane cyane ngo bafatiraga nyine ku burebure bw'umukobwa bakareba n'ubugufi bw'umuhungu bakabona bidahura birangira rero banakoze ubukwe batahageze batabugezemo
mbese ntago bigeze bemeranya ntago bigeze babyemeranya huko Boaz ashobora gutwara Belize ariko nuko ubukwe bwarabaye ndumva ari cyo kintu gihari muri iyi minsi ari Kigali hano no hanze ya Kigali no hanze y'u Rwanda ndumva ariyo nkuri hari cyane ndumva nanagira twana bivugaho wowe uri umubyeyi ntago wabuze umwana wawe gushaka no washaka oya ubundi urukundo rujya rushaka kuko iyo ugiye kwitambika mu rukundo rw'abana usanga urimo kugenda urimo kubakomeretsa urimo kubashyiramo imitima mibi urimo kwangiza umuryango kuko abana bo niba baramaze gukundana niba wewe wumva utabishaka cyangwa urukundo ubundi rujya rushaka kandi burya ubundi hari n'ukuntu bavuga ngo urukundo ni impumyi kuvuga ngo urukundo ni impumyi reka gisobanure numva ngo hari igihe umuntu yashakanye n'undi ukabona bidakwiriye ni nako rero ababyeyi ngira ngo barebye basanga Boaz na Belize badakwiye kubana ariko kuba urukundo rwabo barakundanye bikagira cyangwa se Imana ikaba yari yabyemeye cyangwa se yari yatoranyirije Boaz ikavuga iti nubwo uri mugufi nzaga umugore muremure ntekereza ko ibyo ngibyo atari ibintu ababyeyi bagombaga kwivangamo cyangwa se ngo babatererana n'uyu munsi kandi birumvikana yuko batari abageraho kandi aba babyeyi rwose bakwiye kwegera abana niba batwumva bakwiye kwegera abana kuko urukundo ni ikindi kintu niba mwebwe mubona bitari bikwiriye ariko mu rukundo rwabo bo nk'abantu bakundanye kandi burya Imana abonye bikwiriye kwa ntabwo tuzabasura tuzapfa tutabasura n'uburenganzira bwabo kutabasura ariko barimo kubashyira barimo kubakomeretsa barimo gukomeretsa bari abana uzasanga n'abana bazabavukaho bazagira igikomere cyane ariko wowe logique ihari yuko byatangira mu miryango basaza b'umukobwa bati ntidushaka uriya mukwe uri nka musaza uriya mukobwa ukabona byagenze kuri aba bigenze ute wowe reka mbewe ndi nka musaza uriya mukobwa cyangwa basaza buriya mukobwa icyo nakwihutira gukora cyane nakwihutira kuganiriza ababyeyi bacu nakwihutira kuganiriza ababyeyi bacu nk'abantu uyu munsi bari mu gihugu gisa naho mvuge ngo igihugu gihereza abantu umurongo mwiza cyangwa se igihugu kitarimo ivangura ry'amoko n'uturere ntekereza yuko kandi abantu nko ku bantu bakiri batoya ntekereza ko ari ibintu biga cyane cyangwa basobanukiwe ntekereza ko bagenda bakegera bari ababyeyi baba ari abana sorry na bagenda bakegera papa wabo na mama wabo bakagenda bakabaganiriza bakababwira bati mukwikwegera abana mukagenda mukareba ukuntu mukasaba n'imbabazi bari abana yuko mwabakoreye ibintu bitari byiza kugira ngo bashake abandi bantu babahagarariye mu bukwe nk'abantu bakora ubukwe inyuma y'igihugu bameze nk'abakora ubukwe mu mahanga kandi barabukoreye mu gihugu kuko ni ibintu twabonye abantu bakorera ubukwe inyuma y'igihugu bashaka ababyeyi batari ababo nibwo baba bafite kubete wenda n'ubushobozi bwo kuba bashobora kuba nka transport kwenda kuntu bashobora kubageraho ibyo biba byumvikana ariko urumva kugira ngo ukore ubukwe mu gihugu ababyeyi banyu bose bahari ntibabugaragaremo urumva yuko aba bana bafite igikomere nibyo barimo gukora byose bakagira bakikazakaza sinaba byumvikana bakihagararaho mbese okay bakihagararaho ariko birumvikana cyane yuko aba bana bafite igikomere burya urebye mu mitima yabo burya barakomeretse barakomeretse nk'abasaza b'umukobwa rero mugende mwegere ababyeyi banyu mubaganirize mubabwire ko urukundo rujya rushaka kandi byararangiye burya barabanye ntago muzajya kubatandukanya icyo mukora nuko mwebwe mubegera mukabaganiriza ntago byakunda burya byararangiye nyuma ubundi tuganira nagiye mbona abantu benshi babyijandikamo kandi kuri avida abantu bashyizeho ngo bari kwibyinira niba ari uriya Ezekiyeli kubera iki abantu nabo ubwo ababyeyi baragize abandi barabatera rero reka iki kintu nkivugeho koko aba bana bahuye n'iki kibazo ariko nibyo navuze ngo aba bana barakomeretse sibyo urabona yuko hari n'ibintu barimo gukora bitangiye kugaragaza ko bakomeretse kuko mu muco wa gikristo mu muco wa gikristo uko mbizi tujya tubyina dufite imbyino tubyina mu rusengero tugasirimba abantu bakazamuka ariko iriya mbyino nanjye narakabonye kari akantu karatrendize cyane narakabonye ikintu cyo kuba umukobwa n'umusore bamaze iminsi irindwi basezeranye kuba bajya hari bakabakamera barimo kugira guterana amabuno barimo gukururana kuko biriya bintu ubundi babyita gukarisa iriya ni karesi ubundi na iriya ni karesi barimo baterana karesi bagiye guterana karesi imbere ya kamera
abageni b'iminsi 7 bakoze ikosa ariko ikosa bakoze sibo ahubwo nagira ngo mbwire abo babyeyi babo basi babegere vuba bagira babegere vuba bava kugira ngo bari kuntu habarema mu mutima babarebe kuntu habarema mu mutima umugano yandi muri bari ya Pauline ni bari yande baze babarema mu mutima rwose barabana barahungabanye niyo mpamvu batangiye gukora ibintu bitariho bitabaho kuko nka pastor wabasezeranije barabana aramutse abonye ira video ngira ngo ashobora no guhita hagarika burundu ariko nihungabana nihungabana ntagariho nihungabana barahungabanye Siko bafashe video bakayigira rase ibintu bisanzwe pastor oya ntagari ibintu bisanzwe biriya ntagari ira ntagari imbyino y'abakristo cyane cyane ko bwaze n'umuhanuzi wende umugore we wenda we n'umukristo usanzwe ariko ntagiri ari imbyino isanzwe oya ntagiri ari imbyino isanzwe hariya nuyihungabana aho ngaho rwose nihungabana barahungabanye kandi baraje bazakora nibindi ababyeyi nibatabara ngo bazo basange n'umundi baraje bakore nibindi birenze ibingibe baraje bakore nibindi be kuko barahungabanye cyane barahungabanye ababyeyi nibaze babubakira urugo kugira ngo urugo rw'abari abana rukomere kuko irihungabana rishobora no kuba ryavamo no kuba urugo rwabo rwasenyuka birashoboka cyane hanyuma kuri Karosi we hari ibyo yavuze ariko yasubiye inyuma twarabibonye aragenda asaba imbabazi yaragiye asaba imbabazi kwa Boaz na Belize ajyanye na madame we twarayibonye video yaciyeho yabasabye imbabazi rwose arababwira ati mumbabarire abibaho nsabye imbabazi muri makeya yabasabye imbabazi naho kuri Ezekiel we nawe ubwo ngubwo no kuvanga Ezekiel we byumvika bivugwa yuko Ezekiel yabaragezeyo agiye kujya gusaba imbabazi yagereyo bakagira bakamwirukankana cyangwa se ntibamuhe karibu ubwo rero nyine ahitamo kubivamo ahitamo kwikomereza nyine kwifatira amakuru kwitangira amakuru yabo nyine uko yarimo kuyabona kuko nibyo hari amakuru nyine ze kera arimo atanga cyangwa se nda kubyo Karosi yavuze ubundi bavuze wenda ibihari sibyo ariko nko ku bantu babumva hari ukuntu nyine binje none bongeye kubakomeretsa kandi ubugira kandi bumva mbese bongeye kongera kubakomeretsa indi nshuro bundi ko babyumvise na Ezekiel ibyarimo kuvuga nyine nk'ubu wenda yashyizeyo nkuru y'ukuntu barimo kubyina n'iki nyine nk'umuntu wari inshuti ari inshuti na Boaz wenda akagiye mu kavaringa n'amakosa nk'ayo wenda akaba yata abandi banyamakuru bayashyira hanze nayashyira hanze ariko wenda kubiteye nuko yanze yuko wenda bagira baganira nyine we yakomeje gushyira amakuru hanze yabashe kubona kuko ndabona naye abona vuba vambere abandi banyamakuru wahita yatanga yashyira hanze kuri Ezekiel cyane ntago navuga ngo tuvuge ngo ni ikimwaro kuri Ezekiel ku ruhande rumwe hari kuba ari ikimwaro kuri Ezekiel bitewe wenda nuko hari ibyo avuga akabivuga bamwe bari hanze batazi wenda ibyo arimo kuvuga ibyo byo batabisobanukiwe wenda rimwe na rimwe banakurikirana ugasanga wenda barimo kuvuga ibyo afitiye amakuru sibyo ibyo afite amakuru kuko aziranye na Boaz na Belize baraziranye bo bose bagiye bakorana ibiganiro mbere yuko babana burya hari amakuru bafitanyeho babaziranyeho hari ukuntu baziranye kandi hari video imwe yatambutse muri bura munuza ku abanyamakuru bagiyeyo sinibuka icyo kinyamakuru cyari cyagiyeyo numva Belize nyine umugore wa Boaz arimo avuga yavuze hari ikintu yavuze kitanejereje aravuga ngo hari umusore wamusabye yuko yajya kujya ngo kumusezera ngo bakaryamana ngo hanyuma ngo akamuha 20,000 kiriya kintu cyumvikanye nabi kuko kujya gusezera umuntu ntabwo ushobora kujya gusezera umuntu mutari musanganwa ubundi niko bitabyumvikana bivuze ngo n'umusore aguhamagaye ngo ugende ujye kumusezera bigaragara nkaho hari yakoze mistake bigaragara nkaho wagiye gusezera umuntu musanganwa niko bita bigaragara bitakubase ko yaba yarasanzwe aryamana n'uwo muntu kuko ubikure neza mu kinyarwanda nk'abanyarwanda ntabwo umuntu yakubwira ngo uze umuntu asezera uwo yaramukije ubundi ujye usezera umuntu waramuramukije nubango niba narageze hano mu Rwanda n'urugero naraje mu Rwanda umuntu ntashuhuje ntabwo navuga ngo ngiye kumusezera ahubwo mvuga ko ngiye kumuramutsa nubwo n'abandi mu ngenda sibyo ujya gusezera ubundi umuntu waramukije umuntu utaramukije ntabwo umusezera ntibishoboka ntibibaho ntabwo bibaho oya ntabwo ndusenye ntabwo bibaho umuntu utaramukije ntabwo ushobora kujya kumusezera nawe warutega iminsi uriya rugo ntabwo narutega iminsi kubera ko Imana ijya ibyubaka ibintu bigakunda uko bagenda bagira bagenda bareka ibintu bimwe cyangwa se uko
bahagarara neza bagahagara mu mwanya umwe birashoboka ku rugo rwose rwakomera rukaburwo nkya rukaburwo rugakomera nkuko natwe twese twagiye twubakazi gakomera eh ntago narutega iminsi mico babwira kureka se ikintu njye nababwira kureka uyu munsi nagira ngo mbinginge bareke gutanga makuru umwe ntuza mu binyamakuru eh batereka gutanga makuru mu banyamakuru kuri za social media aho rimo kugenda bivamo aho bageze kuba bashobora kuba bafatanuza bakaba umunyamakuru akaba kamera barangiza bwazi yagashyize kuri status wenda ndagira ngo abambaye ubusa ngo numvishe bakita ngo nugusundana niba ari gusundana urumba n'iki jambo kitavugitse neza kitonumvikana mu bantu b'abakristo bakoze ibimana urumva yuko biza kushobora kuza ku kunyanda bifata intera itari nziza ugasanga bakomeza bagenda bavuga amagambo yivamo ugagenda usanga bagiye banashwana mu rugo ugasanga urugo rushobora gusenyuka rutamaze iminsi wabwira iki ababyeyi baba ari abana ababyeyi baba ari abana aho bari batwumva ari ababyeyi ba Boaze ari ababyeyi ba Belize na icyo nakongera kuvuga ni babanguke vuba vuba batabare bari abana babiyegereze nk'abana babo ndetse banababwira bati bana byabayeho byarashyitse ariko tubasabye imbabazi rwose ntabwo bizongera mwubaka urugo rwanyu rukomere baze batureho n'umugisha kuko burya hari umugisha w'ababyeyi ukenewe umugisha w'ababyeyi urakenewe rwose nagira ngo banyumve umugisha w'ababyeyi urakenewe muri urugo rw'abari abana umugisha w'abari abana urakenewe munyaruke mubahesha umugisha babyare kobwa babyare hungu abatunge batunganirwe kandi ihungabana barimo uyu munsi kugira ngo babashe kugira bafate umurongo muzima abana barahungabanye cyane nubwo turimo tugira tuvuga ibi ngibi byose kuko twabibonye twareka kubivuga ariko bari abana barahungabanye ntago barimo kubikora mu buryo bw'ibindi ahubwo bari abana barahungabanye barahungabanye kandi nanone hari ikintu kitarimo kugaragara neza ku kuba umukobwa w'umugeni undi umukobwa w'umugeni yaratinyaga akatinya none rero nta gutinya kurimo kandi nagira ngo ngire mvuga ikindi kintu kuri rwa rugo rwagiye amakosa bagiye bakora gutangira abantu bakoze ubukwe kwa gatandatu ku cyumweru mu saa 12 abanyamakuru bakaba bageze muri saro abageni babyutse saa 11 urumva nyine abanyamakuru barahageze saa 12 niba abanyamakuru barahageze isaa 12 bivuze ngo twavuga ngo abageni sinzi uko ntago simbyumva neza abageni saa 12 babicaye muri salon gutanga amakuru bigafata iyo minsi yose kugezana n'uyu munsi abanyamakuru badasiba mu rugo abageni bafashe ku munsi wa gatatu bakajya mu nuza mucyo bakajya ku musozi gusenga ngo saa 11 bivugira ko bari bagiye rwose ntago byumvikana ukuntu abageni mu minsi itatu babura uyu musozi ntago bigaragara neza nk'abantu nk'abageni ntibyumvikana neza rwose bagerageze niba ari abageni bagerageze kugenda bagabanye ibintu by'intuza by'itangazamakuru umuntu uza mu rugo rwabo bagerageze base n'abafungira amaho ngaho kandi birinde gusubiza abantu barimo kubavugaho ngo basubizanye nabo cyane usange barimo gusubizanya nabo bavugaho kuko niba navuze ibyo nabonye uze kuza kwihangana ahubwo ubikosore ahubwo niduse n'abaterana amagambo ngo uze kunsubiza Pastor tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu reka turebe abagabo n'abagore dufite mu nsengero ubona aribo bakwiye cyangwa ubona n'ubundi barahindutse nabo abagore n'abagabo dufite mu nsengero barimo ubona uko barimo aribyo bikwiye cyangwa uko byari bikwiye siko bimeze nishyira siransiye tuvuze ngo uko byari bikwiye siko bimeze ntabwo abagore bari mu nsengero ntabwo ndimo gusobanukirwa abagore nyiriza abagore basenga gusa cyangwa se abakozi b'imana muri rusange abasenga n'abakozi b'imana ubwo ngira ngo urimo urambaza ku myitwarire y'abagabo n'abagore mu nsengero uyu munsi cyangwa se mu madini urimo gusanga abagabo reka nze mbanze kumvuga kuri iki kintu amatorero arimo aragenda aba menshi ndetse aba menshi cyane cyane nk'umujyi wa Kigali ndetse no mu byaro amatorero amaze kuba menshi ariko urimo kugenda usanga nta mpinduka n'ubundi zihari mu bantu bitwa ko bajya mu nsengero nta mpinduka zihari umubare w'abantu bitwa ko barimo gukizwa buriyongera ariko nta mpinduka zihari nuwango uko abantu bajyaga batinya icyaha ubwo uyu munsi barimo kurushaho gutinyuka icyaha cyane ndetse bakagenda bakora n'icyaha no kumugaragaro
abagabo uyu munsi bari mu rusengero uyu munsi umugabo ari mu rusengero akajya no gusambana hanze kandi ari mu rusengero uyu munsi abagabo barimo barajya muri barimo barajya muri za sauna massage bakajya kuba masa asize umugore mu nzu burya iki kintu nacyo rakanyivuga bwo nubaye burya waze kumbabarira abajya muri sauna massage burya wasize umugore muri mu rugo akajya muri sauna massage babakobwa akoramo namwe murabizi murabizi kesho busanga ntago bije birimo biragaragara cyane ko uwo numuco na gutara umuco mwiza w'abakristo n'abamama rero uyu munsi nabo arasiga umugore arasiga umugabo mu nzu hari muri South Sudan ho harukuntu kuko South Sudan abantu barapfa cyane cyangwa muri Sudan yepfo ukuntu umugore abeshya umugabo akabeshya umugabo ati ngiyewe buriya ati hari mwene wacu wapfuye ngiye kunuza kukiriyo agiye gusambana mu Rwanda rero naho birimo biragaragara yuko naho abagore babeshya bamwe ngo bagiye muri misiyo z'akazi abandi ngo bagiye hehe ngo bayirwa ku kazi kandi uwo munsi nta nakazi bagiyeho basabye amakonji bakajya gusambana kandi ibyo ngibyo biragenda bigaragara mu bakristo kuko umubare munini uhangaho mu Rwanda umubare munini n'abakristo umubare munini n'uw'abantu bitwa ko ari abantu bakijijwe birimo biragenda biragaragara cyane kandi birimo gufata intera ndende Namwe hari abibaho umugore akabeshya nk'umugabo ngiye mu kiriyo. Ubundi akajya kwikorera ibyo yikorera. Nibyo nandimo nkubwira birahari cyane. Abagore rwose bahari barasambana birenze no kusambana. Hariyo usanga hari umuco wo kuba umugore atemera ko afite umugabo. Yagana n'umuntu runaka niba ari igitsina gabo hari ukuntu wenda yamukunze agatangira kumubwira ukuntu umugabo yanjye cyokora nigeze gushaka umugabo arananira yari umusinzi. Cyangwa se ndakagura katigeza ashaka ufita abana akabahakana mbese gutyo nuko niwe mucu w'abagore bahari twabonye cyane cyane utari mwiza aha mu Rwanda rw'urumva ama system agenda atandukana bitewe n'ibihugu aha mu Rwanda bo bagenda babishya ko bagiye muri misiyo z'akazi gutyo ariko kandi bafite abatware babo bakarenga bakajya gusambana abandi mu marogi usanga umugore umugabo ugasaba bamutwaye muri rogi ugasaba umugabo cyangwa atwaye umugore abandi muri rogi kandi afite umugore yubatse ni ibintu biriho cyane abafite amarogi bacuruza amarogi ngira ngo babone uko twumva cyane byo bo barabizi cyane barabizi barabizi bo barabizi sobanukiye cyane hari hoteli imwe yi ahantu mu karere kamwe kugira ngo winjiremo ufite umukobwa ntago bikunda niyo winjiranye mu mugore ugomba kuba witeguye urerekana fisha yuko ari umugore nuze testation yuko mwashakanye aho gaho ni byiza ubusanga ari umuco mwiza kandi ndahani wacu mu Rwanda nuko nari buvuga iyo hotel ariko ndayize ariko ubundi bihose niko byakabaye bigenda ariko ikitwa mu marogi ho naho kandi niko byakabaye bigenda ariko barimo gucuruza ariko kandi barimo baracuruza ariko kandi ugasa rero hari ikintu cyantangaje tugarukiye kuri iki kintu cy'imyambarire nubwo kwambara neza umuntu akikwiza ni umuco we umuco wa Gikristo kandi ukamuco w'Abanyarwanda kwambara ukikwiza ariko ikintu cyantangaje kubona umuntu yambaye ikanzu igera ku birenge akajya gusambana akajya nawe akajya gusambana muri roji yambaye ikanzu igera ku birenge yambaye ikanzu igera ku birenge nawe akajya gusambana muri roji ni ikintu nacyo cyanteye ubwoba hari n'igihe usanga burya n'imyambarire n'agakiza nako hari ukuntu bisa n'ibitandukanamo umuntu ashobora kuba yakwambara bitewe n'uko hari ukuntu yagiye abikopera hanze abikopera mu bazungu akambara gutya ariko adafite gahunda yo kuba yaba umusambanyi gusa ko hari abashobora guhura nabo bitewe n'intege nke zabo ijisho nyine ni uko nguko rikagira ariko ugasanga atabifite no muri gahunda yo kuba yaba umusambanyi ntago rwose bivuze ko kwambara umuntu yakwambara ibigeze hasi atasambana turababona bajya mu marogi kandi bambaye ibintu birebire barahari rwose bambaye ibintu birebire abo ngabo buryo busanga ari babandi ngo nabarukore babeshya ko ari abarukore cyangwa ugasanga ni n'umukozi w'imana mu karere wenda tuvuge ka Kicukiro agahita agenda akambuka nk'igitarama akaba ari hajya gukorera nk'ayo mahano nk'aho hakurya nko ku Ruyenzi gutyo ariko nyine ava mu rugo yambaye ibintu birebire kuko naza kwambara akantu kagufende n'umugabo aramubaza cyangwa se nyina cyangwa se bati byagenze bite kwambaye ako kantu byahita bigaragara ahita yambara nka kwa kundi nyine rasanzwe yambara akabajijisha yigire umuntu uza muri za ngeso reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu uko wasize mu Rwanda hameze niko wasanze reka nkivugeho ku kigendanye n'uburere mu miryango uburere bw'abana ugenda usanga uyu munsi abana bameze nk'abirera uyu munsi abana bameze nk'abirera umwana w'umuhungu aratangira kubyiruka
akajya mu byo ashaka akagenda uko abyumva akatangira kunkura umugi n'iki n'iki mbese kandi bikagaragara yuko rwose arimo agenda uko abishaka umwana w'umukobwa aragenda kara akagenda gataha mu gicuku igihe abyumviye uko ashaka umwana w'umukobwa akitwara uko ashishakiye nuko umwana w'umukobwa w'imyaka 10 12 ugasanga atunze telefone he urimo gusanga yuko urwanda hari ukuntu bigenda mu bigendanye n'uburere bw'abana cyangwa se mu miryango hari mu birimo kwangira uburere nagira ngo bibabwire uburere murimo kwangiza uburere bw'abana banyu kandi murimo kwangiza uburere bw'abana banyu uko umwana wawe mureka akitwara uko abonye wazabyara bizagenda gute niba wemera umwana wakava mu rwa yambaye ubusa hari abajya bavuga ngo akareba nk'umuntu ngo ariko uramuntu nibagiye kwambarara Mura muntu nibagiye kwambara uragenda usanga wa muntu ugenda nkubagiye kwambara umwa niba yambara akantu kageze munsi ya mabuno kamwe atashobora guta ikintu hasi ngo yuname nubanga umwana bazabyara bazaba yambaye akameze gute nubanga azaba yambaye kari mu ngwiro z'ikibuno neza neza rero turimo ni ikiri cyo kintu kirimo gusa n'iki imiryango nyarwanda urimo kwangirika muri ubwo buryo urimo kwangirika mu buryo ariko hari kiri navuga urwanda uko narusize narimaze imyaka 9 sanzu urwanda rwarateye imbere cyane urwanda rufite sécurité urwanda rufite isuku urwanda rwasa neza rwose ahubwo nyakuwa president urwanda niyubahwe Paul Kagame aniyubahwe cyane kuko ugeranije n'ibihugu byacu n'ibihugu by'ibituranyi uragenda usanga yuko urwanda rwose ruri imbere urwanda rumeze neza ahugenda nijoro nta gusumbwa na ukubaza ibiki n'ibiki nta ukubaza ngo wabaga hehe ko tutakubonaga nta gufata ngo nta ufata umunyamahanga hari muri bira bihugu umunyamahanga ugenda bigengesereye nta gubagirwa cyangombwa kubera ko nange maze iminsi none nsigaye nange nibagirwa cyangombwa ubone narabimenyere kuba hari nta ubagirwa cyangombwa kuko buri mu mahanga rero rwose hano nta buri muntu wese hano mu Rwanda agenda yumva meze neza yumva nta kintu kimukomakoma na amahoro rwose mu Rwanda urwanda no kuvanga urwanda muri sécurité no mu isuku ruri ku myanya ya mbere ngira ngo hari muri Afrika hari sécurité kandi ari n'isuku kandi hameze neza cyane tugana so niba nta ni message ufite basenga yo gusenga ariko hari message ufite wabwira abantu message mfite zo abari nyinshi message mfite ni zingizi nuko nagira ngo ngire abantu bubatse inama abantu bubatse ndagira ngo mbagire inama nubango niba warubakanye n'umuntu kaba aramushimye kuba mwaramaze kubakana kuko hari ikintu kirimo kugaragara ikintu kitwa amadivorce cyane mu Rwanda hari amadivorce menshi ikintu kirimo kugenda kigaragara cy'amadivorce niba warashakanye n'umuntu wari wamaze gufata decision niba wafashe decision yourself wamaze gufata decision ugomba kuba ku rugo rwawe nk'umuntu ufashe decision niba waramaze kuba kundi muntu uza kukubwira ngo va mu rugo rwawe ngiye nzagutunganya neza ubwirwa n'iki uko namara ko gutwara wa mudamu wubatse urugo ubwirwa n'iki uko azakugira neza kurutuka umugabo yakugize neza uwo mwakundanye cyagiye bwa mbere uwo mu bantu uyu munsi ntabwo azamara kugutwara namara kugutwara maze kuguhaga azakujugunya kurusha uko bajugunya umwanda azakujugunya kurusha uko bajugunya umwanda wa mugabo washatse umugore ukamushaka umukunzi uyu munsi ukabona ko atakiri mwiza bitewe wenda n'intera wagezemo hari ukuntu baguhaye promotion none urumva umugore wawe utakiberanye ndetse urimo gutangira kubona ko arashaje ntago kirimo unuza ku rwego rwawe nagira ngo mbagire inama niba warashakanye n'umuntu uwo ngo mukomezanye muzatandukanwe n'urupfu cyangwa yese agarutse ni umvaga ariyo nama nabagira kunuza ku kigendanye n'umuryango rero nagira ngo ngire ababyeyi inama barera abana bayikwirira nk'abatagira ababyeyi bababyaye ubundi nk'abana bigira mama yibo nibo bagenda birira nabo leta kandi abakosora ikabajyana aho bakwiye kuba bajya ariko niba abana bari mu rugo niba bagiye kuva mu rugo ubanza abo bana umenye aho berekeje bagiye hehe niba abana ku ishuri bataha saa 8 bagataha nyuma saa 8 ubabaza aho bari bari abana be kugenda nk'abatagira ababyeyi reka dusenga Imana turagushimiye nyiriwe Imana ishobora byose turagushimiye mwami w'ubuzima n'ubugingo bwacu turagushimiye ko wabaye hagati muri twe izina rya rihabwa icyubahiro data mwami reka iyi message cyangwa izi message zitambutse witeka Imana nyiringabo kuri Baraka TV reka zirusheho kugira umumaro witeka data twese n'umwijuru wo kubaka abaza kumva izi message witeka data nyiringabo Imana ishobora byose reka ukore imirimo n'ibitangaza data nyiringabo Imana ishobora byose uhera wa Isiraheli reka mwami abumva izi message bahinduke kandi abumva izi message witeka Imana nyiringabo mwami ibyo bari barimo bidafite umumaro ibyo bateganyaga gukora bidafite umumaro abateganyaga amadivorce witeka Imana data nyiringabo Imana ishobora byose
rekubaka ingo zikomere mu izina ry'umwami Yesu Kristo mu Nyanazareti. Urakoze Uwiteka Imana Data Nyingabo kandi ukomeze Data Nyingabo guha acyana umutima w'urukundo abanyarwanda n'abanyarwanda kazi. Urakoze turagushimye turakunezerewe. Uwiteka Data Nyingabo rero dusaba umugisha iyi Baraka TV reka yaguke yaguke itere intambwe mwami wagurimbago nk'uko azagure ya besi w'izina rya Yesu Kristo mu Nyanazareti. Mwami reka bakore batere imbere Data Nyingabo barishora byose mwami kandi reka washe gushikiriza makuru akenewe hirya no hino kukuri Imana ibishoboye senze neze mu izina rya Yesu Kristo mu Nyanazareti twambwe tukabamburwa. Amen, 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 amen. Reka tubahe nimero yacu. Nimero yacu ni 0789 63 63 43 83. 0789 63 63 43. Birashoboka ko hari uwakumva wenda akaba yagira yaduhamagara akatubaza ati ibyo mwavuze wenda akaba yabakeneye inama cyangwa se akeneye ubundi busobanuro. Ni karibu cyane n'uwabakeneye ko tumusengera Imana mu gihe cyo mu ijuru. Abo ngabo mwese ni karibu, Imana yo mu ijuru baduha umugisha aho muherereye hose mukomeze kugubwa neza.